Ndabasuhuje mwe mudukurikira umunsi ku munsi muri iki kiganiro Amazina Live. Njye mwumva kandi ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Yvonne. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane rihabwa n'umuhungu, ariryo Anaclet. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi video, nagusaba gukora subscribe kugira ngo ntujye ucikwa n'ibi biganiro. Reka turebere hamwe imico n'imyitwarire ya ba Anaclet, bimwe mu byo bakunda ndetse n'ibyo banga. Mbahaye ikaze. Izina Anaclet rikomoka ku rurimi rw'Ikigereki ku izina Anakletos, risobanura uwahamagawe cyangwa se uwahamagariwe ikintu gikomeye, uwatoranyijwe cyangwa uwahiswemo n'Imana kugira ngo akore umurimo w'ingenzi. Akenshi rifatwa nk'izina ry'umuntu ufite agaciro kandi ufite intego mu buzima. Anaclet risobanura uwahamagariwe gukora umurimo w'ingenzi cyangwa uwatoranyijwe. Imwe mu mico n'imyitwarire ya ba Anaclet: ba Anaclet usanga barangwa n'ubwenge bwinshi no gutekereza neza. Ba Anaclet kandi barangwa no kugira umutima w'impuhwe, kwihangana no gukunda amahoro. Ba Anaclet nanone barangwa no kuba abantu bagerageza kuyobora abandi mu nzira nziza. Ba Anaclet bakunda kugira abandi inama no kubana na bose mu mahoro. Reka turebere hamwe none ibyo ba Anaclet bakunda. Ba Anaclet bakunda gufasha abandi no kugira umutima mwiza. Ba Anaclet bakunda umuryango n'inshuti. Ba Anaclet nanone bakunda gukora cyane kugira ngo bagere ku ntego zabo. Ba Anaclet bakunda gushaka ubumenyi no kumenya ibintu bishya. Reka turebere hamwe none ibyo ba Anaclet banga. Ba Anaclet banga kubeshya cyangwa kubeshyerwa. Ba Anaclet bakanga guhemukirwa, bakanga akarengane no kurenganya abandi. Ba Anaclet kandi banga ubunebwe no kudakora cyane. Mu buryo bwimbitse, Anaclet ni izina rikunze gukoreshwa mu bihugu byinshi, cyane cyane mu bakirisitu, kandi bafatwa nk'izina rifite icyubahiro, ubusobanuro bukomeye. Ba Anaclet bakunda kuba abantu beza kandi bakagira gushishoza. Bagira umutima w'impuhwe, kwitanga no kubariza abandi ibibazo. Ubusobanuro bw'izina Anaclet ntaho burangiriye. Niba wakunze iyi video, nagusaba gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo ujye ucikwa n'ibi biganiro. Abadusabye iri zina Anaclet, nizere ko mwiyumvishe, ntimuzacikwe n'ikiganiro gitaha. Murakoze.